Bobo TV. Nongeye mbahaye ikaze mu kiganiro cyacu gifite gahunda imezuku, gifite umurongo umezuku, aho waba uherereye hose mu mpande zigize isi, Afurika, Rwanda, Burundi, Congo, Kinshasa, Kenya, ndetse n'ibindi bihugu byose bigize umugabane wa Afurika. Ndagira ngo nkubwire ngo mu buzima urimo ntuzabura abaguseka, ntuzabura babona yuko ibyo ukora ntaho bizagera. Ariko ntuzabura n'abataha ubukwe bwawe, yewe na ba bandi birirwaga baza kugusabira ngo upfe. Ese ubuzima turimo kuki budukorera ibi? Kuki buhuza n'inshuti mbi? Kuki buhuza n'abanzi bacu imbere yacu buri munsi? Nyamara bukatwima inshuti zikwiye ubuzima bwacu. Ndagira ngo nkubwire ngo aho uherereye hose, ijambo. Iyo imvura iguye umuntu afite gahunda ikomeye, biba bibaye ikibazo. Bituma ashaka ikoti n'umutaka, akihangana akagenda atarukirwa n'ibyondo. Yanyura ku bantu bugamye iwabo bakamuseka ngo niyugamye, nyamara ntibabaza urugendo afite uko rungana. Ntibabaza aho agiye, ntibabaza aho avuye. Ariko imvura iragumye kisararanga, igakora ibyo byose ngo imubuze kugera ku ntego ze. Ndavuga kugenda hagiye. Ni nako mu buzima bimeze. Ubuzima turimo, ibyo ukora byose aho ugana hose, ibibazo ntibizabura, ahubwo gukoresha ibishoboka byose ngo bidahagarika intego nicyo cyangombwa. Ukamenya kubikora, ukamenya kubigendamo neza, abantu bazakwibazaho nyamara batazi ibyawe uko bihagaze. Ariko byose uzabirenga n'ubundi ugere ku ntego kandi wiyemeje. Nibwo buzima turimo. Nibwo buzima turimo, aho tubabazwa n'intambwe dusigaje imbere, nyamara twibagiwe agahinda zaduteye turi kuziganamo. Aho intego itugora, aho kwakira ibyo twakoreye birimo biratuvuna, kandi nyuma twasize ariho hari huzuye amage. Kurwana, kwibabaza ngo dusatire ibyo dushaka. Turi bande? Turashaka iki? Turerekera he? Ese ubuzima ko burangira butumize, ibi byose turabirwanira iki? Ndagira ngo nongere nkubwire ijambo ry'ubwenge rigira riti: kora ibyawe neza ku murongo, kandi ntawe wiganye, yewe niwigana n'ubikore nk'uko babikora. Buri wese agira injyana y'ibyo akora, inyungu n'ibyo zimubyarira. Niwite ku bantu, abantu bo bazaguca intege uko bishoboka. Ariko ndagira ngo nguhe urugero ruto. Ni ryari abo bakwita umurozi, umugome, umuhemu? Iyo wahembwe, iyo ufite amafaranga, iyo ufite akantu, batabura kuza ngo bagusure ngo munywe kamwe? Ni ryari? Ni ryari se batazifuza kuza uri mu buzima bwiza ngo mwishimane? Gira ubwenge. Menya ko muri Kigali, mu mpande zose zigize isi, nta rugo rutunga urundi, yewe nta gihugu kiyoborwa n'abaperezida babiri. Iyo ugana, iyo uva, hafite ishingiro. Ububabare bwose urimo uyu munsi, ndabizi neza yuko ari igitsindo cy'ejo hazaza. Njye nta wundi mwari kumwe, ni Karekezi Isa. Ndabashimiye. Akazi kubera iki dukora? Ese ubundi tudakoze, ni iki cyahinduka ku mibereho yacu ya buri munsi? Niba utari gukoresha, urimo urakoreshwa. Niba udategereje akazi, uragafite. Reka tuvuge mu kazi, cyangwa reka tuvuge akazi. Inyungu kadufitiye, icyo katumariye,
n'icyo katwinjiriza. Uyu munsi tugiye kuvuga ku murimo. Iyo umuntu ashaje imirimo y'imbaraga ntabwo imubera, ndetse n'ubwenge bubara imbarwa. Niyo mpamvu ugomba kumenya ko none ari cyo gihe cyo gukora neza ku murongo, kuko ufite ubwenge n'imbaraga hatutazisaga gusabwa gukora nta mbaraga wifitiye. Igihe cy'ahazaza hawe ni ikihagarika ibigutwara umwanya n'amafaranga, kuko iki nicyo gihe cyo gukora ibikwiye. None nicyo gihe ufite, ejo nta gihe ufite. Kora umenye ibyinjiye, ukora umenye ibyo uhombye, kubera ko mu gihe kiri imbere niyo nkota yawe yo kubaho udasaba, utitwa runaka, kubera ko mu myaka yawe wari ushoboye, ntiwabashije gushobora. Komera, ukomeze, ibyiza biri imbere. Njye ndacyari Isa, mukomeje kubana. Ndabashimiye.